Ashaka kukwica. Wibeshye, wibeshye, umwinjizemo nahe naze hano aravuga ngo turi abantu babikandanyibye. Nose uramwumva? Itara ry'abana banjye araryibye. Nazana iki gikapu. Nose bigenze bite? Oya se kandi, oya, wa mukobwa we nawe. Ndabizi araryibye. Babure, bigenze bite? Batubwire. Araryibye. Chabizu Sosa TV. Ni ibiki se kandi wowe? Umva, abanyagahinga baranyishe neza neza, baranyishe. Barakwishe? Bari kunkurikirana, ntuzi ukuntu ari babi. Ni babi, bari kunyirukankaho. Nose bari kukunga, bigenze bite? Nyine umva, nasarabuye iyo turi abanyamubanda. Noneho ni abanyagahinga bari neza, barenda kunyica, bari kunyirukankaho. Bari kukwirukankaho? Eh. Nose kuri gushaka kwinjira mu nzu yawe? Nagira ngo nihishe nyine. Ariko se Fidele, bakwica bagushaka iki koko? Wowe ntabwo uzi ukuntu bari kunyirukankana. Mwese ufite imitungo iruta iyabo ku buryo bakwirukanka bashaka Uretse kukwica? ubugome bwabo urabuyobewe. Ariko se koko, reka ntabwo ibyo bintu byumva. Wowe ntabwo ubizi, ntabwo ubizi, Ariko ntabwo uzi mwese ubugome bwabo. uwo muntu ameze ate uri kukwirukanka? Umva, nabonye, sinzi ubwoko bwe, sinzi ukuntu mubonye mpita niruka. Have. Ariko yaraje ankurikiye. Yaraje ankurikiye ashaka kumfata, ndiruka gusa. Abanyagahingura bayobewe. Ayiwe, ashaka kukwica. Baceceka, byihorera amaboko. Wibeshye, wibeshye, umwinjizemo nahe naze hano ahubwo amere soni he nta soni. Ibintu by'ubujura simba mbishaka. Oya se, ni ibiki? Nta soni, aravuga ngo turi abantu babikandanyibye. Nose uramwumva? Itara ry'abana banjye araryibye. Nazana iki gikapu. Nose bigenze bite? Oya se kandi, oya, wa mukobwa we nawe. Ndabizi araryibye. Babure, bigenze bite? Batubwire. Araryibye. Oya, ntabwo bazi. Itara ry'abana banjye ducana bari gukora etide araryibye. None se uyu Niba ujyana yarakwibye? ndakubeshya, reba muri kiriya gikapu. Nose Nta kintu Fidele, kirimo. Ibintu wowe by'ubujura si byiza. Oya, Banza wumve. aranyirukankanye yewe. Wowe agiye kukwica ngo akwica guhora iki? Kubera nyine ubugome bwabo. Yego. Kutumya abakiriya, gira vuba vuba. Banza ntabwo ndi kumva kugeza iyi saha ikibazo gihari. Umuntu ari kuza arimo arambeshyera. Ceceka ari nkusobanurire. guhungira mu rugo rwanjye avuga Kukubeshyera. yuko Ntabwo nyibye. Urambeshyera, njya nkwiye se nkwiye. Oya, bigenze bite? Umva, Ari uyu kuza ahunga mugore ni abwira yuko igisambo. ugiye kumuhisha Ntabwo ndi umwishe. igisambo. Ni igisambo. Bigenze Ariko bite kugira ngo nyine? twebwe turi babi, ahubwo ni Muri babi ibisambo. mwebwe gusa hari ubuyobewe se. Ngo reba mu gikapu urebe atanyiba itara ry'abana hari banjye. icyanjye, hari None ikintu se kirimo. Fide, ngo umwibiye itara abana Ugasanga bigira? Ntabwo nibye. Aka ni Arimo akajura. arakubeshya. Ariko kinjiza mu nzu yaza. Arimo arakubeshya. Bareka turebe mu gikapu, reka Gusa igikapu ko n'ubundi namwe nyifite. Ese warebyemo cyangwa? Harimo itara rimeze rite se? Itara ryanjye rireba, urabisangamo itara Katurebe rireba. Fide, Nta katurebe rwose Fide. Kajura gusa aba, sinabivuze, sinabivuze. Ariko iri tara ntabwo ari iryawe yewe, ndiguze hariya. Uriguze he? Zana Riguze hariya fagitire. hepfo. None se Nta n'isoni. Reka nkuba Fide, uri kuvuga ngo abanyagahinga ngo ni inyamaswa nimbi, Ariko kuko uramwibye weho. Kugenda uriguze he? Uriguze he? Ndariguze ariko ntabwo Wagenda ni. ukanyereka uwo muriguze. Oya Fabi. Nta n'isoni. Mana yanjye, Njye Fide, reka mwirukanka nkubwire. umuhanda wose. Ngenda riguze. Mubanze mu nyumve, abanyagahinga nabo ni abantu nkatwe, abanyagahinga ni abantu nkatwe Aya Fabi. ntabwo bazi ubusa ntambeshye kandi ntabiguze. Oya Wariguze? Fide, uraryibye rwose biragaragara. Abaturanyi bararizi yewe. Uri Wakubona. kubeshya ngo ni umunyagahinga ugendera gutandukanya agace k'abantu n'amoko, ngo ni abantu babi. Itara ryanjye ndaribonye. Oya Fide, ibi ntabwo ari byo rwose, ibintu Bakajura ahubwo aho by'ivangura. bazaba bakubona bagiye bakwamagana. Ngaho igendere nawe, igendere nawe rwose. Siba. Yababa we, niko Fide, rwose ibintu ntabwo ari byo. Oya, Ntabwo nguseka, humura, bibaho, bibaho, ntabwo nguseka nanjye, ntabwo nta muntu utiba, bibaho, ariko nawe urakabije. Ibyo bintu byo kuvangura amoko ngo ni umunyagahinga tukabanyaka abanyamubande, ntabwo ibyo bintu ari byo. Muri iki gihugu tugomba kuba twese turi Abanyarwanda. Ibyo bintu byo kuvangura amoko wapi, genda rwose. Aya, Ngutishijemo ijisho, ibyo bintu bikubera isomo. Jya wiba neza ureke gusebya abantu ngo ntabwo Ntabwo nuko nari nibye, ngo agace ngo ni njye umunyagahinga tukaba Agahinga nyine abanyamubande. arambeshyeye Oya, nyine. gaho ugenda. Kagenda ubwo mwese mumbereye kimwe. Burya uri n'akajura. Yeah.